Shima Imana yuko yaguhaye bike byiza, ikarenzaho ubuzima buzira umuze, kuko hari abo yahaye ibyinshi, irangije irenzaho diyabete, irenzaho umuvuduko, ariko wowe ntiyaguhaye ya firiti kubera yuko yatekerezaga ko umubiri wawe ukwiriye kuba umubiri w'Imana. Reka dushime Imana kandi dusenge. Buriya gusenga cyane ntabwo bivuga ko ariko amasengesho yawe Imana yumva nk'uko umuntu asenga afite ukwizera. Niba usenga cyane nta kwizera ufite yuko urimo uganira n'Imana, aho ngaho urimo uratakara. Imana yarinze Saduraka, Meshake na Bedenego.